Abamotari bagenda basifura igitsina gore uko ubiboneye ukagira ngo nimbwa z'inyagasozi basifura. What? Ibintu ngiye kubakorera. Usibye Imana yonyine ibizi. N'umutima wanjye wabyibagiwe. Umva nawe wabibonye se iki nicyo bavuga ngo Imana yandemye nawe ihagaze hejuru none hindema n'intangarugero mu bandi mabusha ntago beshi ibyo uvuze pe nanjye nayeterere igikumwe kuremye nawe ihagaze hejuru ugize ngo ariko mwagiye mureka gukavya yamuremye uko bimushaka ntago yari bumuremo kishaka igi mwambika n'utuntu twishabure nkuta ariko mwagiye musiga mbana nibiraya hano ikweto bibi Sinawe naguzi kureba abantu beza. Iki naga ari cyiza. Reba iyo nyi. Meze nk'ikibindi kijya kuvoma ku mugezi. Ahane ngubonye ngo uyu se ni mwiza he. Reka reka. Sha. Funke. Ntabwo nabyemera. Sha. Ko mbikubwira sukaraka rurakajwe n'iki n'ushaka wiyaho. Wenda wowe ufite ukureba gitumye ubona ko ntari mwiza. Boss, now urancitse ukurikijwe haba. Funke. N'ikindi gihesha. Ntabwo nkorana n'imisundwe cyangwa imisore. Ntuzongera kumenyera. What do we have this? Akose. Sawo mpaga swali cyangwa uri kuri kira kida. To, pa mpaga swali cyangwa uri kuri kira kida. Kandi ngende kwira buri mpaga. Tiriwe, kugira ziwe. Oya ya ya ya. Mazigire ni sima. Bite muta ufite sanitizer? Girumva ngubwire irakipe nitajya mu kicuru cyambere nge ndahita nyiva nkuko navuye kunyama zinguru aho gatukabe nukabije ejo ni so nasanze haraguru kuvuga ngo gukatire kumizo tvye kiranga cyangwa sari ihene ariyo bavanga ngo gukatire ngo kae nayo byuzonye buri ari raje naryaga buranye isezera funke Kanda gishaka hasi no hejo. What? Nanje iki cyana ni cyanje. Mbana nibiraya hano. What? No. Niba ari byo nge mbivuyemo. Ndamuje nabimenye. This moment he knew. Aho komo nyitaza nk'icyo tazi aho kuma gasomye kwita. Gasomane ntinyende cyangwa usome ku rwashizemo wanjijiwe. Urabona iyi minwa yange nayikoza kuri urwo runwa rwawe rumeze nka toilette z'abasirimu. Musafu yeah, musafu yeah.
shobuja ntago nzi ko gisa gutyo. What? Nuko rero niba utaruruzi uzareba ifoto yawe niba utanayifite uzayifotoze wapfuye. Abuja napfuye. Ibyo byose ko base wa mama irwanya mayo kugukunda. Okay. Ngejo saa 9 uzasange ku kibuga hahandi habera inama y'abaturage. Hazaba hari amarushanwa. Ubwo nunyegukana usanjyana. Aye mite mi ba mi. Ibyo numvise nibyo cyangwa ndumviranye. Umva. Niyo byasaba kugurisha umunani nawe na data cyangwa nyigukuru. Kujya cyacyana nkibiko kije kindyama mu gituzo. Nabikora ko nkamwegukana. Ahubwo reka kujye kureba umuvandimwe wanje Govi twikozeyo. Funke. Ngo ngumuhanda iri ngumi ya yinkubise namba ya tibroke yo mpamvu ya yinkubise ngahita nyikwepo ngewe na ntugumi nka turatwabana tujya tumfa ngewe nkubitwa n'umugore ahubwo tugende hari imbere nje kukugurira ka kantu nakwemere nkawe nje nabo nakwitwa n'abagore wawe. Sichi, ntukanyure ku basore babiri cyangwa batatu ukamenya ibyo bari kuganira ushobora gusanga bari kugambanira igihugu. Ako kantu uvuze ni inyamibwa ahubwo tumenye icyo bari bo. Kandi mwasaba mutari kuganira ku byubaka igihugu ahubwo muri kuganira uburyo muzamena amazu y'abandi. We conga sana. Rekana nibyo sha umuvandimwe wanjye yambwiye ngo hari igikobwa cyiza kigiye kuza hano uwo kibuhitemo niwe bari buhite bajyana kwibanira sha. Funke cyangwa iki ngo nzanye kirama kadudu kanjye kikabona kugasura kawe kameze nk'ise kuri se kuri ubugoro cyacya nari kiri yose hanjye ko nicore. My god. Gahungu ndavuga wowe umeze nk'imifupa aho twahuriye kare ntuhazi. What nkubure nigendere nyine undi se urabona nakwemera gore yari mama eh ndamuje nabimenye ariko noneho gajo ndakaze kubona insorasore z'intoga zigeraho zimatanira nk'izihatanira igikombe cy'isi ariko umuntu nakakundire duke mufite mukumva ko mureze ariko iyo kanzu wiyambitse ikintu ufite kirenze ni iki ushatse kuvuga iki si wowe mbaza hari undi uhetse ndara kwa gakanura nk'igitera cyo kwa gatera cyo gaterwa amabuye aho gasiki warabyawe cyangwa waroro urabona umumero ukubwira gutyo koko kabyarwa n'ingamiye byagiye cyangwa byarwa n'ibyago wanjujo kogisi. Wewe nguruwe for fucking kisangu sasizwe igisuso cyangwa usurirwe n'isazi wacyo nazi kugize ngwi voye petit keba. What sizwe amasusa gusigurusenda mu mazuru urabona kino cyana cyo kana nk'insina yaniye kugasa umunsi n'umugenzi bakihagarika ngo kiranenyuka. Yewe nakubona kangagira ngo uri umusirimu kandi no kukwara utunga dutukwe nk'utwe twarutegamwe mutwirigera ni yigendera kugize ngwi wowe nubundi muri size y'abasore nifuzaga ntagurimo kuko nubundi ndabona uresha n'isekuru basekura mu birungo byo gusuka mu isombe indaya. Kuva nava ubuzinga njwiri nubwa mbere nawe n'umukobwa w'amatiku nkawe ariko mwagiye muvuga ibintu mu mazina yawe uyu bukobwa bwaramujabutse n'umugore wabyaye karindwi ariko wangijiwe y'umukara aho kwambika ikibuno cyawe wajya wambika ururimi rwawe urumva ukuntu uba ubwiye iki cyuki nabi haguruka uze nkubwire. Mbokla.
urumva wanjijiwe nongera kujivuga nabo bakobwa beza nkabari gihanze kure habanje muzi komerukanye kwera byabo ngo gusanza gukurira habawe ba No. Umva muzi n'ikindi bitewe n'agasuzuguro mu munshyizeho n'ubwiza n'imyenda mba nambaye. Muri mwese muri imbwa z'inyagasozi n'umwe nakemera. Ese mabuja ugiye kuva ko nawe mbihomeye kubera iminwa y'ababarezi? Ariko mabuja wagira akakwiyemera. Sika amafaranga utwo twenda wambaye nyakuri mu isaha imwe. We ninde wapfuye ninde? Muse ningira gutyo naguri bunkurikira. Ndamuje nabimenye. Funke! Ese man, irapinda ryose n'iryo. Yee, nubundi naye nabivuze uko muri aha mwese muri imbwa. Ari kuri ya musore we, nakagabo. Ubwo suutumpa.